matiba nungwe mubata wa ikwisonga tukira hola nyamura zota kamuka tukura nungwe makwa ndi kukuri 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 ndi I didn't even know that I was in the middle of the city. I didn't want to go to the city. I didn't want to go to the to go to them when they have the right to a peaceful life. Why should they be reduced to more drugs and human shit? And they fool human beings? Why should they be made pointless? Tu quieres un toque de
songa mbere makanya mijosi ndabatera ndabatatanyije nyenyera rugamba batamishino sabahizi urwamba rwamaje navugirije mu uwo mukeje rwatumye inkota nyizikundaga zitundaga zicucuma tuganiye kabira barira shiko banyize nkiba bugingo ingabo z'u Rwanda zokomeza umurego Un appel. Ce n'est pas dit que l'on déclasse une pauvre, ni d'une mitrailleuse à gaz, comme moins des mortiers, que jaillirait la solution au problème des réfugiés. Nous sommes pour un dialogue fort, c'est pourquoi nous disons non à cette guerre meurtrière qu'on nous impose, cette sale guerre qui tient divise. Mukomere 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 cyane mukunzi wanyu makono ngiye kubaramutsa kandi mbifuriza amahoro y'Imana nkuko nabibabwiye murabizi neza ko iyi ntabwo ari iminsi igere njya mvuga ko ari iminsi mikuru iminsi yo kuryama mu gasamara ntabwo ari iminsi yo kuvuga ngo murishima ngo umwana Yezu yavutse ibintu maze kubera igihe kirekire iyo abanyarwanda bahuze niho inkotanyi n'abashebuja batwiraramo iki kintu narakivuze benshi mbona bashatse kuvuga ko nshobora kuba wenda se kubera imyemerere yanjye ntemera iminsi mikuru ya Noheli n'ubunana ariko ni iminsi mibi kuri jyewe ariko kandi ngomba kwifuriza iyo minsi mikuru kubabibona kubabyemera ariko kuri jyewe ni nka femerwa mu bwonko bw'abanyarwanda kubera ko ndibuka neza ubwo jenoside yabaga mu Rwanda bacunze ubwo umupira w'amaguru abaga ku isi nibwo ishyano ryabaye ubwo abandi bari bahugiye mu mupira satelite z'abanyamerika zari ziri kureba mu Rwanda icyo kintu mukibuke neza byose barabifite aka kanya maze kubona ubutumwa buvuga ko bari abantu bavuye Arusha bagomba gutuzwa muri Niger bagomba kwirukanwa noneho ku butaka bwa Niger ninde ubikora ninde ufite mu nshingano ze gucunga bariya bantu ninde ufite mu nshingano ze niba Niger yemera kwakira abantu ninde wundi nama ujya kubwira Niger ngo abantu ntubakire ninde niba ujya nama yo gucumbikira umuntu amategeko abinsaba umuntu uri buze kumbwira ngo abantu bemeye kubakira kandi amategeko avuga ko njyewe mfite ubushobozi bwo kubakira ninde niyo mpamvu njya mbabwira ko turwana twisubiramo ubwacu tukamarana ikibazo dufite ntabwo tukizi ikibazo dufite ubu ngubu ni icyo kurokoka ko icumuri turiyo ariko turi kurwanira imyanya turi kurwanira ubutoni harimo ba ntagerura harimo ba sagahutu harimo ba bande harimo prote zigira nyirazo kubera iki aba bantu imanza aba bacanshuro bashyizeho ababicanye n'uburengerazuba bashyizeho imanza zibogamye barangije bavuga ngo abantu babagize abere bari basanzwe ari abere ntibagizwe abere iri jambo naryo mujye muryumva bakoresha abantu ni abere barangije baraberabura buzabuza uburyo babuza kujya kubana n'imiryango yabo bakora imyaka y'igifungo cy'agatsi barangije
ngo nibajye muri Niger batarahamara n'icyumweru niko navuga ngo abo bantu bagomba kwirukanwa ku butaka bwa Niger bakoherezwa he ko mbabwira ngo murasinziriye muri kubyina iminsi mikuru ariko ishyanga ryo rirashize igihugu cyahawe inkotanyi bigobye mu mutwe abicanyi ngo bafite uzalendo uzalendo patriotism mbayo urubyaro rwavumwe rw'amaraso kwica gusa ngo babone ubutaka babone ubutunzi ariko mu mutwe n'abanebwe mumbwize ukuri gute abantu nka bariya bashobora guhabwa ubutaka bw'abanyarwanda ngo bararamutswe igihugu nibo bategetsi ntabwo umuntu udakunda bene gihugu udakunda igihugu cye utarinda bene gihugu wimitse ivangura ashobora guhesha igihugu amahoro kubera iki aba bantu kubera iki ninde ufite itegeko riri hejuru hirya Remi mfite aho mbega cyangwa nkaba mfite ubushobozi kuri iyi si hari urukiko ikintu cya mbere najyana mu rukiko nibone yonda abantu basinye amasezerano ngo basinye amasezerano n'ibihugu bikomeye ndarira ndarira niba utareba muri sisiteme y'ibi bihugu cyangwa utarabibona ni uko ukunda guhakwa ku makomo bukene bwanjye ni uko ndemye guhakwa n'ibintu simbyumva gute aba bantu bashobora kwirukanwa ku butaka bwa Niger nta n'ubusobanuro butanzwe nta gifaransa nzi ariko nacishije mu amaso narebye iyo mbabwiye ko hari ibintu by'ukwemera ntemera byaba barutuku mugira ngo nuko ndumu no ntabwo ari uko nemera imana imana yazanye inkoni ikazana igisuti ikazana umunyururu ikazana gushimutira nyafurika ngurwo rubanza mfitanye na ryayobokamana naho imana ishobora byose yabasogokuru niyo njya mbaratira buri munsi niyo mana imana ihinduka buri munsi igahindukana na politike ntayo nemera ntayo nemera kubw'iyo mpamvu rero jyewe ubwanjye ku giti cyanjye nk'amako sinumva ukuntu reka nze mbere mbasomere amazina y'aba bantu kanze mbasomere amazina y'aba bantu ni abantu baherutse kugaragara ko batagomba gukomeza kuba muri buriya buroko ariko n'ubundi barafunze inkotanyi ntizisinziriye ziratsira igifu cyaze kiri gusya inyundo mu bwonko bari abantu kuko babitse amakuru bafite ukuri barabitangaza minota yanyuma batubwira neza ntabwo mako nzatinya gupfa kubera ko ndi kuvugira ubwoko bw'umwirabura byo mpora mbaratira nkababwira ntigewe imigenzo yanjye niyo umwirabura iyo ndebye ukuntu hano bacinyijwe bamaze imyaka hano iyo ndebye ukuntu bihebye mbura ukuntu nabigenza ariko niko biri kuri iyi si tubaho tukavaho ariko tugomba kubyuka ndakubwiza ukuri ko afurika kakanyira sinziriye iri kubyina urwa
Rwanda Rwanda nkizi ku Rwanda rwamaze kugurishwa ruri mu maboko ya Amerika ntabyo bazi iriya ni position strategique bicaye Afrika yose barayifite mu maboko Afrika ikurisha nao n'abana bavumwe birababaje bano umuntu avuga ngo bagenzi bacu ngo baba yahudi umuntu yamaze kwishyira mu muri wa katari umwirabura ubugoryi arifuza kuba umuzungu namara umuzungu aramureba akamuseka munsi umwe nigeze kubabwira ko nigeze kuganira n'umuyahudi mubwiye nti natwe buriya muri afurika tugira abayahudi yarasetse aratembagara nyamara abayahudi nyabo ni abanyafurika ariko barabishimuse aravuga ati nta muyahudi w'umwirabura uriho nta n'imvange ibaho hari umuyahudi gusa harimo umugabo wo muri abo bantu harimo abantu harimo uwitwa zigira nyirazo prote nzomeme François Xavier Ntiziryayo Alphonse Muvunyi Tarcisse Ntagerura André Nsengiyumva Anatole Mugiraneza Prosper Sagahutu Inosa baravuga ko nta busobanuro na buto bwatanzwe nabo ntibabyumva mumbwire marangiza ngo twandikire woni urandikira woni urayandikira ibiki woni urayandikira ibiki harya ngo babyara inama nicyo atakoze arwana n'inkotanyi tekereza kurwana nawe n'imyaka ine ebikana nirwo igategura jenoside ba bandi bavuga ko bayipfobya nibandege kuri yoni ninde yashyigikiriye jenoside ninde ufite amafoto y'ibyabaye iwacu ninde washyizeho urukiko reka mbategere aha ngaha ndebe ntabwo jyewe mako ndi ikintu kinini cyane cyo gutinya kuvuga ukuri kugira ngo nticwe hamaze kwicwa amamiliyoni n'amamiliyoni ariko ibigo by'ibinyafurika biri aho bishimishijwe n'uko batuye i Burayi ntabwo bishobora kunshimisha buri munsi nakira amakuru mabi harya mbona biriya bigoryi ngo ni ba kabarebe ni bande bishyira hejuru ndabizi neza ko namwe nta bushobozi mufite ubakingikira abana ishobuja ndabarahira ukuri kw'imana ishobora byose ko ni ikimwaro kuri jye gufata ubwenegihugu bw'ikindi gihugu kitari kinyafurika nta kibazo mfite ariko iyo ngiye kubona nkabona ko abantu bose ari abacanshuro ari abahakwa bakunda guhakwa bakunda gutwarwa bunyago birambabaza tubeho ducegetse ntituvuge ibyabaye ubundi dusingize ntabwo ariko ntema ko nta myaka igihumbi nzamara n'ijana ntayo ubwo rero ndagira ngo mbabwize ukuri ko ntacyo ingabo z'u Rwanda zitari zarakoze iyo mbonye ibimenyetso bari abagabo ariyo mpamvu nakoresha indirimbo ya bikindi bari abagabo kurwanya n'aba bantu mafia itegetse isi iyo nkomeza kubabwira ibya korone munyumva iyo mbivuze ntimunyumva muvuga ko ibya siyanse ntabyo nzi kubera ko ubwenge bwanyu hari ikintu bwahishwe
kutavuga ukuri ntibizatuma ukuri kutajya hagaragara ahubwo turirwa turwana intambara zidafite 12 rero ikintu cya mbere mbasabye nuko mugomba kuva muri ibintu by'iminsi mikuru murimo mugahumuka bintu byo kujya no gukomeza bumva ko mugomba kugenda ku buzima ngo umuzungu abayemo mubivemo mwambara ibigunira iyo mugiye kwigaragambya cyangwa se mugiye kwerekana akababaro kanyu nabaze ko burya mujya kubikora muri weekend mubikora ari uko mwaruhutse ntimushaka kuvuga ukuri batabirukana kuri ubu butaka cyakaba aricyo kibazo dufite kugeza uyu munsi ntabwo rero ngiye kubatindira ikiganiro nagombye gukora ntabwo ngikoze ariko gato ku bantu rwose nshimira cyane wowe Gambia ubutumwa bwawe nabwakiriye nabuvanye kuri West Union nawe muvandimwe uri Kinshasa aho ngaho ubutumwa bwe nabwakiriye hari n'undi muvandimwe nabonye woreje amadolari kuri Cash App wumve ko nayabonye ubwo ejo nibwo nzakora ikiganiro amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu kuko ndahamya ko maze nk'amasaha ageze muri 10 nangahe rwose narasinzira nayo mfite umunaniro ariko banyohereje ubutumwa mpita mbona ko ndashobora kwicara ngo mbivugeho bantu rero twaragambane twaragurishijwe mubyumve neza abafite uburyo bwo kwihisha mwihishe impunzi mwese ku isi mwirinde kuko twavuze ko indege zawe narizo zagendaga zirasa impunzi mu mashyamba abantu ngo yango sibyo nibyo mwirinde nyabuna mwirinde ahasigaye ababaha ubufasha nabo birinde bamenye uko butanga ikibazo ntabwo uwo twarwanye nawe ntabwo ari inkotanya ahubwo ingabo za Habyarimana zarwanye nawo ni kuko ntibyumvikana n'aka kanya sindabyumva niba ari tracte oni nigira icyo ikora itwereke ko atariye iri inyuma y'ibi bintu murakoze rero natinze kandi ndababaye mugira amahoro y'Imana n'umukunzi wanyu mako tuzongera ejo mu biganiro ndi kubategurira bye.